Yeah, J Stone on the mic. Life is short, bro. Nyuma yo gupfa ninde uza nkumbura? Let's talk real. Listen, nari nzi ko isi ari playground, none mbona ari battleground. Abantu baraseka, ejo bakakuvuma, ibyo wakoze byose bikibagirana nk'umuyaga. Narwanye intambara nyinshi mu mutima, nawe wigeze ambaza icyo ntekereza. Buri munsi mpagarara nk'umusirikare, ariko imbere ncuranga amarira mu mwana. Buri mukoro wanjye ushushanya ubuzima. Ghetto yanyigishije kuva umugabo atarinze kugira byinshi. Iyo uryama utekereze ejo hazaza, ariko se nyuma yo gupfa ninde uzavuga izina ryawe? Nyuma yo gupfa nzajye he? Ese bazavuga iki kuri J Stone we? Nakoze byinshi, nangezemo byinshi, ariko byose bisigaye ivumbi n'umwijima. Nyuma yo gupfa nzajye he? Nzaba mu mitima yabo cyangwa mu ndoto zabo? Abavuga ngo bakunda, bakundira ibyo ufite, ariko iyo gusiga umwuka baguhindura igicucu. Umunsi wa nyuma uzaza utunguranye, ntuzabone microphone ngo usige message. Niyo mpamvu ndirimba nkahari ya nyuma, nshyira amarangamutima mu magambo, mu muriro. Nabyo nshaka icyubahiro, nshaka gusiga umurage. Ndi umusaza wo muri mukiri bato wasize amateka ku isanduku. Buri beat ni isengesho ryanjye, buri bar ni ukuri kwanjye. Ubuzima ni game, urupfu ni buzzer, ariko se nyuma yo gupfa izina ryanjye rizajya he? Ese bazavuga iki kuri J Stone we? Nakoze byinshi, nangezemo byinshi, ariko byose bisigaye ivumbi n'umwijima. Nyuma yo gupfa nzajye he? Nzaba mu mitima yabo cyangwa mu ndoto zabo? Ndabaza abavandimwe mwese mugendana nanjye uyu munsi, muzanyibuka ryari umunsi nzaba ntakiriho? Izina ry'umuntu riramba ku byo yakoze, not on money, not on fame, but on love and truth. Yeah. Nyuma yo gupfa nzaba mu ijuru cyangwa mu gitabo cy'amateka? J Stone, Kiribata forever. Ghetto soldier till I die. Rest if I fall, but my spirit gon' fly high.